Nyagasani Yezuna vanina hamne. Amagambe mwivanjiri ntagatifu kuyanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yabwiye abigishwa be ati, mwebweho rero nimwumve icyo umugani w'umubibyi uvuga. Umuntu wese yumva ijambo ry'Imana ariko ntaryiteho ameze nk'imbuto yabibwe iruhande rw'inzira. Sekibi araza akamukuramo icyari cyabibwe mu mutima we. Imbuto yabibwe mu rubuye isobanura umuntu umva ijambo ako kanya akaryakirana ibyishimo, nyamara ntirimucengeremo ngo rimushingemo imizi kubera ko ahora ahindagurika. Iyo hadutse amagorwa cyangwa ibitotezo bitewe n'iryo jambo agoko kanya. Naho imbuto yibwe mu mahwa yo isobanura umuntu wumva neza ijambo, ariko imihibikano y'isi n'ibishuko by'ubukungu bigapfukirana iryo jambo rigapfa ubusa. Hanyuma imbuto ibibwe mu gitaka cyiza isobanura umva ijambo akaryitaho, warera akabyara imbuto umwe ijana, undi 60, 30. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Hari uburyo bwinshi kandi bunyuranye bwo guhakana Imana. Tugiye kuzirikana kugera muri burindwi. Uburyo burindwi bwo guhakana Imana. Ari ukugira ngo dukataze mu kuyihakana, ari ukugira ngo tube maso. Kubera iki ari ngombwa gutekereza kuri ubwo buryo? Ni uko ijambo ry'Imana ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa gatatu ryateruye rigira riti, Uhoraho avuze atya, nimungarukire mwanyo kuyabahakanye mwe kuko arye mutware wanyu. Umuntu yanibaza ati, ni gute Nyagasani kuri uyu mugoroba, kuri uyu munsi yavuga ko turi nyoko y'abahakanye kandi twaje gusenga? Turi abakristo, twarabatijwe, twarahawe amasakramenti, turimo duhimbaza yubire y'imyaka 2025 ducunguwe, 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda. Ariko Nyagasani akatwitegereza akabona turacyari nyoko y'abahakanye kubera ikiri ijambo, cyangwa ntabwo ari twebwe? Buriya ni twebwe ra? Muratekereza ari twebwe bakarisomatike? Turi abakarisomatike? Muratekereza iri jambo ari ryacu cyangwa ni iry'abakurikiye Patrice TV gusa bandi ba? Ijambo ry'Imana riti, nimungarukire mwanyoko y'abahakanye. Dushobora guhakana Imana mu buryo bukurikira. Uburyo bwa mbere, guhakana Imana, umuntu ashobora guhakana Imana avuga, ahamya ko Imana itabaho, atemera ko Imana ibaho. Hari abantu benshi hanze aha ngaha batemera ko Imana ibaho. Nyagasani ati, nimungarukire. Uburyo bwa kabiri dushobora guhakanamo Imana, dushobora kuba twemera ko Imana ibaho ariko tutemera ububasha bwayo, cyangwa se hari imwe mu ngingo, imwe mu biranga, kimwe mu biranga tutemera. Tutemera ububasha bwayo, tutemera ubushobozi bwayo, hari ibyo tutemera kuri yo kandi by'ukuri, ariko twe tukabihakana. Kutemera ububasha bwayo rero kutagirira ikizere, kutagirira ikizere n'ibindi bijyana nabyo, byo bishobora gutuma umuntu ashobora kuba asenga ari umukristo mwiza, avuga rozari, avuga masengesho yandi, asaba misa, ariko akaba yabivanga no kuraguza, no kujya mu bapfumu, no kujarajara mu madini, no gusenga ibigirwamana, no kwigira ikigirwamana n'andi mabi menshi. Avuga ati, reka nshakire umukire aha ngaha, erega n'Imana irafashwa, erega ntawe ifasha atifashije, erega erega, bya bindi byose nyine unashobora gutekereza. Iyo umuntu rero yitwaye gutyo
cyangwa se mu buryo bujya gusa n'ubwo nabo bagiye muri iki cyiciro cy'abahakanye. Nyagasani avuga ati nimungarukire, abwira ati nimungarukire mwanyoko y'abahakanye. Dushobora kwitwa abahakanye kandi tutemera Kiliziya cyangwa se tutemera bimwe mu byo yemera kandi yigisha. Nemeye ibyo Kiliziya Gatolika yemera kandi yigisha kuko yabibwiwe nawe utabasha kuyoba no kugira gute kutuyobya kandi byatubaho. Kavuga ati yewe Kiliziya nuko nyine ari ya Kristo, reka nigire gusenga naho ibindi. Iyo utangiye gufata kamwe mu byo Kiliziya yemera inyigisho zayo, utangiye kujya nyine mu cyiciro cy'abahakanye. Ibyo bijyana n'uburyo bwa kane, guhakana rimwe mu mahame y'ukwemera. Nuhava ijambo tumenyereye rizwi cyane mu zindi ndimi erezi cyangwa se heresis, ku magambo y'Ikigereki byatanze n'andi mu Gifaransa cyane mu zindi hafi aho ngaha, bivuga guhitamo agace mu mahame y'ukwemera, ukaba ariko wemera ibindi ukabishyira ku ruhande. Urugero, umuntu akaba yavuga ati Yesu Kristo ni Imana rwose, ariko iby'ubumuntu bwe ntubimbaze. Ko Yesu Kristo ari Imana si ukuri se? Si ukuri? Agahitama ku gace kuko Yesu Kristo ari Imana, ariko kuba ari umuntu akabishyira ku ruhande. Ayo mahame y'ukwemera rero ukaba wajonjoramo kamwe. Ibyo Kiliziya yemera kandi yigisha ukaba wajonjoramo kamwe, nabwo ubaye umuhakanyi. Cya gatanu, gutera Imana umugongo witwaje ibitotezo n'ibigeragezo. Mu zindi ndimi babyita apostasi. Rugero, ni mu bihe bikomeye, mu bihe by'amage, bati abakristu mujye hariya mwicwe n'urugero cyangwa se muhure n'ibindi bibazo. Abandi mwikomereza ati wapi njye ntabwo ndi umukristo. Gahakana atari mu buryo, atari ubwo buryo gusa ariko n'ubundi bujya gusa nabwo. Hari igihe umuntu ashobora rimwe na rimwe gukora n'ibijya gusa n'ibyo ngibyo, akavuga ngo nta kundi byari kugenda, nta kundi byari kugenda. Ubukristo umuntu akaba yabushyira mu kabati akaba afunze, agasaba uduserivisi twa Sekibi, akavuga ati ejo bundi Imana tuzongera tuvugane. Nabwo ntabwo ari byo. Kutaba intwari, kudakomera ku butwari, kudakomera kuri Nyagasani aho yari adukeneye, kandi byatubaho. Nyagasani rero ibyo byose arabyitegereza, kabona nubwo tumwemera nubwo tumukunda, ariko n'utwo dusigisigi tw'ubuhakanye turacyaturimo. Akavuga ati rero nimungarukire. Dushobora guhakana Imana, ntangeze ku buryo bwa gatanu. Ku buryo bwa gatandatu, mu guhakana ubuzima bwa nyuma y'ubuzima. Urugero, guhakana ijuru, guhakana abatagatifu bari mu ijuru, guhakana purigatori, guhakana umuriro w'iteka. Nakavuga ati ijuru ryanjye ni hano ku isi, nzarya neza, nzinjoye, nganzabaho ubuzima. Ibyo mu bivuga ijuru ry'igihe kizaza rya nyuma y'ubuzima, shwi muzaribo mwenyine ubaye umuhakanye. Undi ati ubuzima bwa hano iyo bwarangiye, biba byarangiye ibyo bya purigatori yanyu muvuga, ntabwo ari purigatori yacu, ni ikimenyetso cy'impuhwe z'Imana. Nyagasani yavuze ati ba bana banjye bavuye muri ubu buzima badatunganye byuzuye, ariko batigeze bampakana nanone byo kuntera umugongo, mbahaye amahirwe yo gukaraba. Menya twarigeze gufata urugero, kuko waba ugiye mu bukwe wakarabye neza, usa neza, ariko wagera mu nzira umuntu akakumenaho je, wagera mu nzira wagera aho bakwakira kuri sare y'ubukwe, abo muri protokole batari ku nkweto zawe ziruha ibyondo, ntabwo uhita winjira muri sare. Wahita winjira se? Werekera hari dushe, hari robine,
yewe niyidahari ugashaka ahantu hari amazi ugafata agatambaro ugahanagura wamara gusa neza ukajya ahabugenewe. Niyo purigatori ni ikimenyetso cy'impuhwe z'Imana. Izo mpuhwe z'Imana zitagira umupaka. Kuyihakana rero ujya muri kategori y'abahakanyi. Abandi bati uwo muriro w'iteka n'ibikangisho ni ukudutera ubwoba, ni injuga z'abagatolika. Ntabwo ari byo, ntabwo ari twe twabyanditse, niki ijambo ry'Imana ritubwira. Tari kugira ngo Nyagasana dutere ubwoba, ahubwo ari ukugira ngo twirinde kuzawujyamo. Umuntu rero ashobora kumuhakanyi ahakana ukuri kwa nyuma y'ubuzima muri izo ngero nabahaye, ariko n'izirenze izo. Hakana abamarayika, hakana. Hanyuma kandi umuntu ashobora kumuhakanyi atesha agaciro amategeko y'Imana, anatesha agaciro muntu waremwe n'Imana. Kristo yeza kuzwe. Ntabwo bavuga ko umuntu mwemera ibyo ategeka ubitera umugongo. Byaba ari byo se? Wavuga ko ukunda umuntu umusuzugura? Wavuga ko ukunda umuntu umusebya? Ntabwo ari byo. Ubwo rero Nyagasana atubwiye ati nimungarukire mwanya ko yabahakanye mwe, duce bugufi tumusaba imbabazi. Yongeyeho ijambo ngo kuko ari jye mutware wanyu. Nitumenya ko Nyagasana ari umutware wacu tukamurangamira koko, ni naho tuzashobora kwera imbuto. Nabundi ngo kugeza ubu rimwe na rimwe hari igihe twitwaraga ngo nka ya mbuto yabibwira iruhande rw'inzira Sekiba kaza agatwara iyo mbuto. Hari igihe nanone dushiduka twabaye ya mbuto nkaba abantu bumva ijambo ry'Imana ngo tukaryakirana ibyishimo, ariko ntirishicengere ngo rishinge imizi mu buzima bwacu. Wari nigiye kandi rya jambo ry'Imana twumva rimera nk'imbuto yabibwe mu mahwa. Kubera iki? Ya mihihi bikano y'isi, ibishuko by'ubukungu ngo bipfugapfukirana iyo mbuto, tugakomeza tukibera abahakanyi, rya jambo ry'Imana ntirishore imizi ngo ryere. Ahubwo dusabirane, kandi nabyo hari igihe bitubaho, guhora turi imbuto yera mu gitaka, iteye mu gitaka cyiza, maze twere imbuto koko, rya jambo ryera imbuto mu buzima bwacu, imbuto ijana, imbuto 90, imbuto 60, imbuto 30. Anana yo akimuduhimbaza none, badusabire kwerera imbuto abo dushinzwe, kwerera imbuto abana bacu, uko nawe wabigiriye Bikira Mariya, wabigiriye n'umwuzukuru wabo Yesu. Dusabire abageze mu zabukuru, dusabire banyogokuru n'abasogokuru, tubasabire umugisha. Ukuntu bitanga, bakigisha abana amasakaramentu, bakigisha abana gusenga, ariko bamwe muri bo muri iki gihe bafite agahinda ko kuba bariho ari bonyine. Hari abatemererwa gusohoka muri kwa gusura abarwayi n'abakecuru tujya dukora, harugeze kumbwira ati pad ati ubu sinshobora kugera hanze. Kubera iki se? Baragiye bankura mu nzu yanjye banzana hano, none bambujije kugera hanze, ngo iyo ngiye hanze ndaza nkanduza amakaro. Kristo yeza kuzwe. Hari abafite agahinda, hari abadashobora kumva Radio Maria, cyangwa se bati comokora iyo radio, cyangwa nimudashaka kwicomokora sinzagusubize kwa muganga, kubera ko ngo badahuje ukwemera. Hari abatemerewe kuba bashyira ishusho ya Bikira Mariya mu cyumba cyabo, kazana yarabyanze cyangwa se umukwe. Hari abatemerewe gusurwa, akaba ari aho ngaho bamugaburira bamujyana kwa muganga. Ibyo ngibyo rero ntabwo, ibyo ngibyo nuri muri gereza barabimukorera. Kristo yeza kuzwe. N'abari muri gereza barabagaburira kandi bakabavuza. Nanze no gukabya ngo mvuge ko ahubwo n'umuntu ufite itungo amenya ko ryariye kandi akanarigaburira. Akanarihamagara veterineri igihe rirwaye. Abasaziro n'abo bakecuru badukunze batuvunikiye, ntabwo dukwiye kubatereta, dukwiye kubafata kuri ubwo buryo. Bakwiye icyubahiro. Yenda hari aho bagize intege nke, aryo batatunganyije kubera intege nke za muntu, ariko bakwiye icyubahiro, bakwiye gukundwa.
kandi ngubaha se, ubaha nyina, ugeze mu zabukuru, azabigororerwa kandi azabonera umugisha muri bo. Nyagasani, umugisha amagambo tumaze kumva, yera imbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendere mu mitima.